Victor Muhoza mu kiganiro aherutse kugirana n'abakozi b'icyitwa Human Rights Watch, umuryango ubusanzwe witwa ko uharanira uburenganzira bwa muntu. Yagize ati "Leta y'u Rwanda irabizi neza ko idakunzwe n'abaturage, bigatuma yifashisha ubutabera mu kubamarira muri gereza kugira ngo ibabibe mu ubwoba." Akomeza agira ati "Impamvu leta idukorera ibi nta yindi nuko idutinya." Mu mbone za Victoire Umuhoza, abo yita abaturage badakunda leta ni abambari b'abaheza nguni barimo Cyuma Hassan Dieudonné, Idamange Iryamugwiza Yvonne, Karasira Aimable, Rashid Theoneste wa Umubavu TV, tutaretse n'abambari be bo muri Darfa Umurinzi ikomoka ku mutwe w'iterabwoba wa FDU inkingi yayoboye. Bamwe muri aba bambari be bahamijwe ibyaha n'inkiko, abandi baracyaburana. Victoire Umuhoza wabaye imbata y'ingengabitekerezo ya Jenoside akaba yaranabifungiwe imyaka 8 akababarirwa na Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ntibitangaje kuba yashyigikira Idamange Iryamugwiza Yvonne uvuga ko imibiri y'Abatutsi bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi icuruzwa mu nzibutso. Banaravuze ngo bakoresha iturufu ya Jenoside ngo kandi ngo bacuruza imibiri y'abacu, icyo nabeshye ni iki? Nde muntu utazi ufite ubwenge buzima utazi ko Abanyarwanda, leta y'u Rwanda, leta y'abagome ituyoboye icuruza imibiri y'abacu mu nzibutso. Ntibitangaje kandi kuba Victoire Umuhoza yashyigikira Karasira Aimable uhishingira Jenoside yakorewe Abatutsi, akanayishinja RPF Inkotanyi yayihagaritse, avuga ko iyo idahanura indege ya Habyarimana Jenoside iba itarabaye. Indege ya Habyarimana iraraswa, irashwe. Ubu nuvuga ngo bayirashe n'abarenze kuri ya masezerano, byabaye imbarutso. Nuvuga ngo abarashiri ya ndege bamenyekanye nabo bakagiye mu mateka, ko ni indege yari irimo umukuru w'igihugu wari umukozi, ntabwo twamunenga, yakoreraga i Rwanda, n'undi mukuru w'igihugu wakoreraga u Burundi, n'abafaransa bari barimo, n'ibiki byose. Ubwo rero nibwo ahubwo hahise haba imbarutso, jenoside iraba. Bantu bakunda kuvuga ko jenoside yateguye, nibyo koko warashe indege Habyarimana watumye habaho imbarutso? Ibyo iyo bizanye FPR kubwira ko ngo uzanye ingengabitekerezo, ntibashaka ko. Ntibitangaje na gato kuba Ingabire Victoire wafungiwe ingengabitekerezo ya jenoside ashyigikira Rashid upfobya akanahakana jenoside yakorewe Abatutsi ku mugaragaro, agoreka amateka yayo ndetse akanavuga ko kuyibuka ntacyo bimaze, bikwiye kuvaho. Tuje tugera mu gihe cyo kwibuka tuvuge ati ni amateka yabaye, ibyo bintu birangire, kuko guhora wibutse umuntu ko yakugiriye nabi, yakugiriye nabi, bigahora ku itariki za njye nk'umuntu uri hano kuva jenoside yaba kugeza uyu munsi. Iyo twageze mu kwezi kwa kane buri gihe usanga abantu bafite kubabara muri bo, kandi kubivanaho ntacyo byaba bitwaye imyaka 27 irashize turi kubyibuka, nta kindi kintu byunguye. Kuko Cyuma Hassan Dieudonné yahamijwe ibyaha birimo icyo gukora no gukoresha inyandiko mpimbano, icyo kwiyitirira umwuga w'itangazamakuru, n'icyo kubangamira ishyirwa mu bikorwa ry'imirimo y'ubutegetsi. Byose byanditse mu gitabo cy'amategeko hana y'u Rwanda. Igitabo cy'amategeko hana y'u Rwanda ni nacyo cyashingiweho Cyuma ahabwa igifungo cy'imyaka 7 yajuririye, urukiko rugasanga ibyaha bikomeza kumuhama, agakurwa muri sosiyete akajya kugororwa. Ingabire ni wowe wamushutse umutoza kwigomeka ku mategeko, birangira amugonza arafatwa arafungwa wigaramiye. Ntawe byatangaza rero kuba wamushyigikira mu byaha ukajya kujajwa muri Human Rights umuvuganira kandi ari wowe wamushoye. Nsengimana Theoneste wa Umubavu TV yatawe muri yombi afatanwa n'abambari ba Victoire Umuhoza batandatu, aho bari mu mugambi umwe wo gutangaza no gusakaza amakuru y'ibihuha agamije gukurura inzangano no guteza imvururu n'imidugararo muri rubanda. Uyu mugabo washutse agatambutsa ibihuha bishinja leta ubwicanyi ndetse binatagatifuza abanyabyaha nka Rusesa Bagina, ubu nawe ari mu munyururu wigaramiye. Ese ninde wakubeshye ko gusakuza muri Human Rights bihindura abanyabyaha bere? Ese ninde wakubeshye ko Human Rights itegeka cyangwa igenga ubutabera mu Rwanda? Mu byo Victoire Umuhoza abwira Human Rights ntuzumvamo nyina Dusabe Therese uretse imbaga y'Abatutsi muri Butamwa, agatatira igihango cy'ababyeyi yica impinja anafomoza abagore. Ibi byaha Dusabe Therese yabihamijwe n'urukiko Gacaca rwa Butamwa, ariko Ingabire Victoire amwita umwere. Hanyuma arangije yandika ibintu bitari byo, yandika ngo ko ngiye gusaba Abanyarwanda imbabazi, ko ngiye gusaba imbabazi mu izina rya mama ngo wamaze abantu. Ariko umuntu ubundi wamubaza uwo mama yishe yanamuvuga. Mperutse kumva ngo mu minsi ishize ba bagore bagenzi bawe batayishyaka ry'iwabo
bakihebera gukoronga urwababyaye baratanze igihembo bakwitiriye bagiha mwene Rugigana witwa John Philippo. Ibi nabyo ntibitangaje kuba izina ryawe ryifashishwa mu gukeza abantu nk'aba bashyize imbere gupfobya no guhakana Jenoside yakorewe Abatutsi. Nawe se umuntu ufata abagosora nk'intwari y'igihugu aho atahabwa igihembo kikwitirirwa nihe ko ntaho mutaniye? Mbese ingabi iyo Human Rights wirirwa ushyira ibihuha abana b'u Rwanda bamaze imyaka isaga 30 mu buhungiro babwirwa ko u Rwanda ari nk'ikirahure cyuzuye batabona aho bajya yaririhe? Ese ubwo imbaga y'Abatutsi yicwaga muri Jenoside iyo Human Rights yari sinziriye? Inkotanyi wirirwa wandarika usebye muri Human Rights zazahuye u Rwanda iyo Human Rights irebera kandi ntizasubizwa inyuma n'abishyigikiye ngo bikunde. Umuturage w'u Rwanda n'uw'igitinyiro n'uwo kubahwa kandi Leta y'u Rwanda yamushyize ku isonga, ni ngombwa kumurinda ibyonnyi n'ibyononnyi nk'ibyo Victor Muhoza ashyigikiye, kuko aho bishaka gusubiza u Rwanda ni muri ya manga rwakuwemo na RPF Inkotanyi. Ngendiro Jean Marc Ruti, iyi ni The Future TV, nimukore subscribe.